Bivuga ngo umwaka umwami Uziya yatanzemo nabonye umwami Imana yicaye ku ntebe y'ubwami ndende ishyizwe hejuru igishura cyayo gikwira urusengero Amen. Twongere dusome ubutumwa bwiza bwa Luka 19:19. Haravuga ngo maze Zakayo arahaguruka abwira umwami Yesu ati dore databuja umugabane wa kabiri w'ibintu byanjye ndaruha abakene kandi umuntu wese nanguye ndabimuri hatane Amen. Nashimi Imana uduhagaze hano turangire mu ijuru ihabwa icyubahiro. Nashimi ikaze ry'itorero natwiyegereje abashyitsi aho tuvuye ni hafi kuvuga ngo ni umushyitsi muno natumije kano kamushwari nakiragiwe narakazanye rero Imana ibahe umugisha. Turaziranye kandi mwaza dufite n'umwe niyo mpamvu tuziranye byinshi kubera ko iyo abantu bafite umwanzi umwe baba baziranye baba bazi n'ibikoresho bafite niyo mpamvu twese muntu ntamuraramo nturaramo arararamo afite umugambi wo gusenya twese turaza gutanga rero Imana iri mu ijuru ibahe umugisha mwinshi cyane aho tutari duhemukanye Imana ibahe umugisha bene data nabo dusengana nabo baje mu materaniro bigiriye neza cyane namwe Imana iri mu ijuru ibahe umugisha bashimiye ikaze Imana ibahe umugisha bishimiye no kubana n'ubutumwa Petero nabo turabakiriye muri Kenya Imana iri mu ijuru ibahe umugisha kandi twese uzadusure ko bwiza Bwana Yesu asifiwe tuzamure Imana icyubahiro haleluya igitaramo gitandukanye n'ibindi byose tuzatubamo kuko igitaramo nicyo tuzadukuramo ibintu amasezerano tukagikuramo ubuzima tukamenya icyerekezo n'aho turi kubera ko dufite abantu barindagiye ariko barindagirira mu miryango kandi barindagirira mu ikanisa ntibaza bazimenye iyo baza bajya n'iyo baza bava ariko nta muntu ngo utaraba ngo amenye ngo ayoberwe n'ihaje ntibibaho kaba utaratarama umuntu wese wataramye akaba imbere y'Imana aza amenya ngo ndi muri Kenya ariko nzayivamo ibintu bimeze bityo cyangwa akavuga ngo nubwo ndi muri Kenya hari ahandi zaje niyo mpamvu igitaramo kiza gihishura amabanga akomeye y'ibizaza twebwe tutazi Bwana Yesu asifiwe. Tuzabure Imana ishuri. Haleluya! Niyo mpamvu dushobora gutarama abantu barahamu babazerera umuhana kiri gicyo bidutwara kuko umurimo dufite si umurimo w'umuntu wenda tuzaza kuwuramo aho tuwura turahazi. Bwana asifiwe. Aho dutanga raporo turahazi. Ni ukuvuga ngo igihe imitima yacu ifitanye ubusabane n'Imana naho raporo tuba twazitanze tuba duhagaze kandi tuba turabaka Bwana Yesu asifiwe. Tuba turabaka kuko umugabo yumva Imana ishaka yumva Imana ibona kuko Bibiliya ivuga ngo abera bo mu isi nizo mfura Imana izishimisha nibo isi ireba ikavuga ngo ngaba ari abagabo tuzamure Imana icyubahiro. Haleluya! Nibo Imana isi ireba mu isi ikavuga ngo ngaba ari abagabo
ahagaze mu mahano abana kwebwe tuzatubwira ngo barya bariye n'abarya bari bafite inkanisi n'abarya bari bazi kumwera ku nkongoro abo ngo ni bufura ariko si bwo bufura bibivuga bibiliya ivuga ngo abera mu misa izo kuri imana zishe tuzamura imana icyo haleluya rero igitaramo ngo kiduhatira cyangwa niba kiduhatira ariko hari uzi ukiduhatira akadukura mu mirimo akadukura mu miryango akavuga ngo nimuje gusenga imana ibahumugishe sintinda mu magambo kubera ko dufite umushyitsi ndakoresha iminota mike cyane kubera ijambo ririmo rito imbaraga cyane barasifiyo sana bibiliya yavuze ngo umwaka umwami Uziya yatanzemo bibiliya ivuga ngo Isaya yaravuga ngo nabonye umwami wawe amen tuzamure imana icyuma haleluya umwaka umwami Uziya yatanzemo Isaya ngo yabonye imana nashatse ko tuvugana gusa ngo akamaro ko kubona imana kuko umuntu wese wabonye imana agabona imana agahishurirwa imana biraruta guhishurirwa ibindi bintu zose kuko abagabo babonye imana ubuzima bwarahindutse bahindurirwa amateka bahindurirwa ingendo bahindurirwa imvugo bahindurirwa imikorere kubera kuko babonye imana bibiliya yavuze ngo naze gukoresha mikorofone kubera ko ntiwamuntu niho ntabizumva neza bibiliya yavuze ngo umwaka umwami Uziya yatanzemo Isaya nabonye imana usomye bibiliya ivuga ngo Uziya ngo yari yarayoboye neza ngo yari yarayoboye neza yari umwami wa Isirayeli ariko ngo aza gukora amakosa akora igikorwa kitari cyiza ngo aja gutamba ibitambo icyaje kuba kuri Uriya niki bibiliya ivuga ngo agitamba ibitambo kubera ko yari akoze umurimo utari uwiwe uwo mwana ngo yababemba ahinduka ibibembe abura wanesa sifiye hanyuma Yesaya ngo atekereza ibibaye ku mwami Uriya n'ukuntu yari akomeye n'ukuntu yari afite agaciro n'ukuntu yakoze neza n'ukuntu yabumva wanesa sifiye uwo mwami ngo Yesaya abona imana ayishurirwa imana tuzamure imana icyuma imyaka 20 ari umuhanuzi ahanurira Isiraheli ariko bibiliya ivuga ngo yari atarabona imana ariko ngo umunsi Uziya ngo yahagurutse aza gutanga ibitambo akongera umutari uwe uwo mwanya ngo ahinduka imyo ngo maze ngo Isaya ngo abitekereze wabona imana wanesa sifiye buriya imana nziza ikorana n'abantu bafite ibitekerezo bidafite kwaguka no kureba imbere no kumva no gushaka kumenya wanesa sifiye nigeze kumva ikibwiriza cya ndamayize aravuga ngo imana ngo ize ikorana n'abantu ngo bafite imitekerereze ngo yagutse niko kuri nyuma kuko iyo usomye amagambo ya biriya mugabo wasekaga Gideyoni wanesa sifiye iyo usomye amagambo ya Gideyoni bibiliya iravuga ngo Gideyoni yibajije ngo ukuntu ngo bamerewe aravuga ngo ariko imana basogokuriza batubwiye ibahe yadukuye muri Egiputa baza batubwira ngo niba twamukishe inyanja ya Yorodani tukambuka tukaba turi aho none iyo mana iba hehe yatwamukije ariko aba midiyani kose imereye nabi uwo mwanya bibiliya ivuga ngo marayika yaramanutse ngo abwira Gideyoni aramubwira ngo wamunyembaraga tuzamure imana icyuma haleluya aramubwira ngo wamunyembaraga Gideyoni aravuga ngo ndumunyembaraga gute ndumuherezi mu nzu ya data ndumuherezi aravuga ngo ubwira n'ubutwari haguruka ni wowe mbonye Vanessa sifiye Isaya ngo atekereze ukuntu Uriya ngo abone imana ngo yahinduka amaze kubona imana ngo iramwiza ngo iramutunganya
to somebody about the truth. Hallelujah! Hallelujah! Is it a Tatuga? Well, I'm his man, and we're only a Zaramutuga. We're not his Ramutu. Imuhele Zumu. To show a Utunga Nima Utara.
Yesu ni bitera. Hara do fara kwasa kai watu masi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusamu ni mani chumi. Haleluya. Yesu. Hara do fara kwasa kai. Mungu ni azi watu nazi. Watu masi. Aiko za kai. Ama zikuji za Yesu mungu. Aravuga ngo insonarenganisha. Abonagiriye nani? Abonarenganisha. Bwana Yesu asifiwe. Aravuga ngo mu mugabane wanje. Mu bihembo zanje. Ngo zazana ishura. Tuzakora imana cyo. Niba utarabona imana. Ikibazo gikomeye. Tegerezwa kubona imana. Wanesa sifa. Ari bwe kimwe abantu bigeze kuvuga ngo muri kwa bantu se nyine karo kuri. Agatari ko hado abanya mahewa baratumaze hano. Abakecuru n'abasaza bimitsi izindi ma batu. Cyo gusenga basi Imana igihe imbaraga zo gushamba. Tuzatubashanguriya kuko nibo nicyo twabashona. Tubashanguriye bazaba bizana tubibakora. Bari kumbicane ne bavuga ubundi ngomba kuje kwihera mu tayi se umugabo umwe ngo arabategera arabumva uzoruka mu tayi se ikigeze cyose muri mu bafungo ngo habumva ngo impano bishuye ibihera arababwira ngo nimuje mu tayi muzongende musenge mugire imana mutwishuye nimushuye ibiba yahashye tuzabona imana cyo. Hallelujah! Zambuli mani chumbe. Hallelujah! Kukunisi! Tumaza kusega. Tui mele ima. Kungi rango harindambara. Bimaziki. Iungie kuhari Yesu. Ushomora kumari zongambara. Amen. Hari vima nishomora kukizu. Hari vima nishomora kukizu. Mbani kutokutu kusengera munga unge. Aratuwa magana tuagenda. Uli kichunge vishisi. Urasenga tumaze gusenga adusezeye aratubwira ngo wari kaho mu rugo rwanje rwagise ngo ibibazo bitabara ngo indwara zanye zishira kandi aratubwira ngo umuva yashaka ngo yamyagira ibibazo by'indwara umusaza arashingiye karuzu wanesa se tuzamure imana cyo. Haleluya! Nibaza ngo umusaza ungana gutya afite abakazana n'abakwe na benshi cyane. Nabase karatubwira ngo kuva yasha. Ngo tujye gusohoka aratubwira ati noneho mugende basi musezeranye kuko buri cyumweru muzoza muza mu gasenga mu gatanu. Tekereza kuri n'amatwi. Tuyizeye ko mu ijuru hariho Imana ishobora kumurengera karatekereza intambara indwara zo mubiri eshatse n'iki kibazo dufite bana Yesu asifiwe tuzamure imana cyo. Haleluya! Ibyo yaravuze ngo kubona ubuzima bwabonye imana buzamukiza nubona imana mu buzima bwawe tuzifuza kubona ibindi ababonye imana baretse ingeso mbi barakira. Bibiliya iravuga ngo Zakariya. Zakariya ngo bamuzaniye Yesu. Ngo baramuzana ngo amubarike. Simeoni ngo bamuzaniye Yesu ngo amubarike. Ngo arangize bakimuhereza gutya. Ngo aravuga ngo noneho rero urasezerera umugaragu wawe. Ngo kuko amaso yawe ngo abonye agakiza. Amen. Tuzamure imana cyo. Agakiza nukuona Yesu. Agakiza. Na abantu babonye Yesu.
bavuye mu ngeso mbi bavuye mu magambo mabi bavuye mu gatorero bavuye mu busambanyi abandi bava mu buhehesi kubera kuko babonye Yesu birasohoka ko utuye mu kanisa ariko utarabona Yesu Yesaya yahanuye imyaka myinshi ariko atarabona Yesu nakwifuriza kubona Yesu wanaisa sefe nakwifuriza kubona Yesu nubona Yesu ubuzima urimo udafite Imana uzahinduka wanaisa sefe ubuzima budafite Imana mbega ubuzima bugoye mbega ubuzima burindagiye mbega ubuzima ubuzima udafite icyerekezo n'ubuzima budafite Imana wanaisa sefe tuzamura imana icyubahiro ari muri ibyo ari ibyo aravuga ngo jewe ngo nahisemo gukurikira Yesu aravuga ngo umusago ni mu makuru amen mutakiza nta nshuti kama rafiki wa kose inshuti ni ubwo zaduhinduka abo tuvukana bakaduhinduka abo twari twishingikirije bakaduhinduka tuzokomeza kwizera Bimbuzike Owebdo Itizike Kamebi Matao Kamebi Bibuna zombi zumba akaba mu bitaramo byo mu mibyizi yose akaba mu materaniro yose ashaka Imana ashaka kugirwa neza hanyuma yamara kubona igisubizo akarya amasirano wanaisa sefe uzamura imana cyo haleluya dufite abantu benshi basenze barasenga barongera barasenga barahudumiye kurya bazavuga guhudumiye barahudumiye kandi umuntu afite ikibazo azasenga ku mubati bihari kumwe azasenga akaja ku misozi akayivamo akaja mu byumba akabivamo akaja mu materaniro akabivamo akaja mu nzu agafukama agasenga kubera ikibazo afite hanyuma mu bantu bari mu gusenga bamara gusubizwa bakibagirwa ko hari imbaraga bakoresheje babasenga abandi nabo kubera ibibazo byinshi bagiye babona bamara gusubizwa bakumva ko birangiye gahunda zirangiye abandi nabo bagize intambara nyinshi ziragenda ziba nyinshi ubu barashingutse barananutse baravuyemo barananutse barananutse nta kintu gikomeye ko kuba warigeze gusogongera ukamenya ko Yesu agira neza ukamenya ko mu ijuru hari n'Imana ariko kaza kugenda dufite abantu bagenzi barimo guhana banenge barabasenga ubuzima bwari bwarabonye imana abantu bakabona imana bakabona aho imana ikora bibiliya ivuga ngo israheli ngo babonye aho babonye aho inyashyikira tuzamure imana cyo haleluya israheli babonye aho inyashyikamo mose ngo aravuga ngo aramura inkoni inyanja gucikamo inyanja wicikamo birarangira ngo bambukira humutse baragenda bageze mu butayu abagabo ngo bakavuga ngo dukeneye inyama abantu babagabo ngo tidushake ibintu dukeneye inyama manu zikava mu ijuru zikamanuka ngo umuntu akarye uko ashaka ariko igitangaje bose baje ku musozi
Ushaba yarakishijwe. Akira ijambo rye.